Mirongo icyenda n'umunani n'ibice birindwi Isibo FM, ikiganiro ni Love and Life, mugezweho nanjye D4D, ni buri wa mbere kuva saa yine kugeza saa tanu, ndetse no kuwa gatandatu kuva saa mbiri n'igice kugeza saa yine. Ni ikiganiro kibanda cyane ku rubyiruko, uburyo urubyiruko rwabaho ubuzima bufite intego, ariko ntabwo ari urubyiruko gusa. Tuganira cyane nanone no ku bakundana ndetse n'abashakanye. Ni ikiganiro tuvugamo inama zitandukanye, ni ikiganiro tuganira kuri topiki zitandukanye, ni ikiganiro tugiramo abatumirwa batandukanye, inzobere mu bintu runaka, inzobere mu bijyanye n'imitekerereze, inzobere mu bijyanye n'urukundo. Ni ikiganiro tugiramo topic zifasha abantu mu mpande zose, kandi ni ikiganiro ntari jyenyine nk'uko musanzwe mubizi cyangwa se mumaze kubimenyera. Ndi kumwe hano n'umuntu bita coach. Apana coach wa football, ni coach w'ubuzima. Coach Grant, ngira ngo umaze kumenyera. Grant, umeze neza? Eh, ndakomeye cyane, thank you. Ndabona kabisa imbeho wowe ubanza yatangiye kugeramo. Naje mvuga nti ndasanga hano muri studio hakonje, reka mpitegure. Ntabwo ndabona bimeze neza uyu munsi. Hari agaklima kameze neza cyane. Mwamwumvise rero coach Grant yahageze. Uyu munsi dufite topic tuganiraho, ariko reka coach Grant abanze abibutse mission y'ikiganiro cyangwa se icyo tugendereye mu kiganiro cyacu. Grant, murakoze cyane, turabashuje again. Mission y'ikiganiro rero nk'uko dusanzwe tubivuga, no twifuza gufasha urubyiruko cyangwa se abantu bakuze mu kubasangiza ubumenyi dukenera, cyane cyane ku rubyiruko bakiri batoya, kugira ngo bafate ibyemezo no kugira amahitamo ku bijyanye no kwiteza imbere, guhitamo neza mu buzima, kubaganiriza kuri relationship, ubukungu, financial stability, urushako no kuzindi topics zitandukanye, aho tugenda dutumira abantu b'inzobere n'abashakashatsi muri ibyo byose. Ya, mwabyumvise rero, ni ikiganiro uramutse ucyumvise aho ugeze, hari ibyo wakunguka ndetse hari n'ibyo uba waranyuzemo mu buzima, wibaza uti ibi bintu cyangwa se bikuvunye, uyu munsi wakumva ikiganiro Love and Life bikaba byagufasha kugira icyo uhindura mu buzima. Nizere rero ko Abanyarwanda mu mpande zose z'igihugu mwateretseho, abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, ndetse n'Abanyakigali n'abari mu ntara ya gatandatu ariyo diaspora, nizere ko mwese mwagiye kuri app ya Isibo, mwatangiye kutwumva ikiganiro. Kandi nizera ko urubyiruko mumaze kumenyera ubungubu kabisa, mwicaye muteze amatwi kugira ngo mwumve icyo tugiye kubagezaho uyu munsi. Reka mbanze nsuhuze Grant, sigaye mfite condition muri vacances. Abakobwa wanjye baranyihanangirije, ubu bameze gutya bicaye bati natadusuhuza, ubwo ni urugamba. Reka rero nsuhuze umukobwa wanjye mukuru Nikita, Tiana ndetse na mama wabo D4Me, hanyuma Grant wa musore se wasize aryamye. Bararyamye saa moya baba bari mu buriri. Namba nawe shampu. Ariko by the way, njyewe abanjye bageze no mu myaka ikiganiro ntabwo babura icyo bakuramo. Oh, yeah. Nabo bakwiye kumva kubera ko imyaka 10 na 15 urumva bagiye. Ni ikiganiro rero turi bugire topic, kandi turi buze kuganira namwe abadukurikiye, ndetse mutubwire uko mubitekereza. Topic yacu y'uyu munsi tudatinze turaganira kubiri hanze ahangaha, tumaze guhura nabyo byinshi, ndetse abantu bamaze kutubaza kenshi, ndetse duhura nabyo mu buzima busanzwe, ugasanga byahindutse challenge nyamara atari ikibazo. Topic y'uyu munsi turagira tuti, dukurikije aho isi igeze, birakwiye ko umugabo cyangwa umusore akwiye gukomeza kubazwa byose bijyanye n'ubushobozi mu rugo cyangwa mu rukundo. Dukurikije aho isi igeze, birakwiye ko umugabo cyangwa umusore akwiye gukomeza kubazwa byose bijyanye n'ubushobozi bw'urugo cyangwa mu rukundo. Icyo ni topic turi buganire uyu munsi. Grant, wayumvise? Ikomeye cyane ra. Isi yirukankanya abantu. Ariko hari abantu bakimeze nk'abari muri za 32. Hari aho isi yirukanka he n'ahandi itaragera. Hari isi yirukanka bagafata feri. Abandi bakavuga ati muhagarare tuvemo, byaraturenze. Ariko ku cyamba ndasigara. Ntuzansuzugure.
Wanda wabu ngisirize nguru saa. Raha ujira kwa wakati. Ihagare rempe mwenye wanga. Na jese kuchapa chana. Ndawona nje. Ndawona nhaza yusho wari mbire mura gomo. Exactly. Ya. Iyo topic ere ruzanyi. Biraza kuwa virefu. Love Life with GD and Coach Grant. Ya, iyi topic rero tujye kuganiraho ni topic kabisa Evan ishyushye reka mbyite gutyo kubera ko n'abantu benshi babyibazaho cyane cyane usanga hari abantu bakiri inyuma aho usanga mu rugo cyangwa se mu buzima busanzwe uri kumwe n'umukopine cyangwa se uri kumwe n'umudamu wawe wabona hari ibintu ari gukora byakabari tuvuge nk'urugero wenda murakodesha ukajya kubona ukuntu umugore akubwiye ati inzu nayishyuye urumva kandi wowe warishyizemo ko ikitwa umuriro ikitwa inzu ikitwa amazi ikitwa iki ariwe ugomba kubyishyura umugore ngo aramuhari iby'inyanya n'iby'imyenda y'abana none ukajya kumva akubwiye ati ya sheri don't worry inzu nayishyuye yego aho kugira ngo bikunezeze gahote uyu rero atangiye kuncishamo ijisho namuvumbuye ugasanga none utangiye kumubaza ati ariko wowe wundi wishyura inzu bite byawe amafaranga undusha amafaranga nge nabigusabye cyangwa bimeze bite kandi wenda ari ubufasha yabonye mu rugo byatuma nawe wenda imishinga nawe uyikubita icyo bita kwakserera ukagera ku kindi kintu aha none se Didier ngo baze twihuse wewe wemera ko wore wese yabikora cyangwa ubundi giye kuri side yanjye Grant kubera ko ibintu byose mvuga bishingiye ku rukundo mba numva gukunda umuntu harimo no kumworohereza aha ya nuko Nuko numva gukunda umuntu ikintu cy'ambere ugiye gukundira umuntu ebana no kumworohereza bimuhetamishije nange rero mu buzima ikintu cy'ambere to gukunda umuntu ikintu cy'ambere kiramo kanwa ko gufuri oya ubundi harukuntu ubuzima buremetse hari gutera ingemwe ikayuhira ikazamuka akabanza akaza igiti akaza amashami akaza n'imbuto so kuri wowe rero n'umutangiye kurya imbuto utarabanje gutera igiti none se Grant reka nkubaze yewe nuko wenda turaza nitugera muri ese nibyo ikibazo turi bwibaze turaza kugisangira wenda n'abadukurikiye ariko nge nibaza nimba tuvuge n'urugero ushobora kuba ufite ubushobozi yes wenda ibi byose wabyishyura atari no kuvuga ngo niri ikibazo cy'uko wenda nta bushobozi ufite ariko nanone kuba wiyangaje mu kintu hamwe n'umuntu tuvuge ni mu rukundo cyangwa ni mu rugo ukaba wafata inshingano imwe muzubona yabizigoye yabizigize gutukazigira nawe kugira yawe nge mba numva usibye ko nabo twaganiriye babyita ngo ntagasuzuguro rimwe na rimwe cyangwa se ugasanga rimwe umuntu aravuga ngo birajenana cyangwa ugasanga umuntu aratangiye kwibaza cyangwa uyu muntu afite ahandi akura amafaranga urumva ataramubajije wenda bamubwiye ati amafaranga nge mba nayabonye gutya nkumva nta kibazo kuba nayishyura uwo karuhuka urumva nge mba numva kuba umuntu yatekereza vuba reka mbyite gutyo kuko kubyuka mu gitondo wenda amatariki y'inzu nimba ari 30 wowe ukabyuka ari 25 ukavuta aho ujya mu mugabo akomeza ahangayika biri cyuya njya mbona n'ibintu byo mu rugo aba ari akaya ari kwibaza reka njyewe mitenya kubitaho n'umuntu nzamubwire ngo nayishyuye ibyo ngibyo ni sawa cyane ntawe ubyanze ariko se bizageza ryari noneho ikibazo njyewe ndikumva nuko ndikumva ushatse nko kuvuga ngo ubundi umugabo yagakwiye kuba yubakitse mu mpande zombi ku buryo atageraho wenda ngo yumve ko icyo ngicyo nacyo yakirikira n'umugore akagikora nitugere rero noneho mu kujya gutanga topic neza ndaza kubisobanura kugira ngo buri muntu wese yumva habari yumva hanari ubundi isagisi n'ubwo ngo ryaba cyakaryambura ubundi ugashyiramo urukweto rugukwiye ukwiyemeza ibintu ushoboye ariko iki kintu navuga ni uko umuntu wafunguye tuvuge wenda nka CEO cyangwa se wubaye ugiye gufungura business ntabwo uzafungura business ngo abakozi be bazaze bajye baguhemba cyangwa bagukorere ibyo bakagombye gukora so rero umuntu uwo ari we wese wabikoze ubundi baravuga ngo urukundo cyangwa se mariage ni institution iyo institution rero wayitangije ubundi yakagombye kuba afite n'ubushobozi bwo kugira ngo nibura ayikomeze igihe agera imyaka 2 cyangwa 3 10 20 30 so mu gihe rero uhamagaye umuntu akaza kugukorera inshingano hari igihe bishobora kugorana kereka iyo mwabyumvikanyeho hakiri kare biriya bintu bitaraba kamubwira ati rero jyewe nk'uko n'ubundi iyo bagiye gutanga
akazi ibigo bigiye gutanga akazi birandika bavuga ati dukeneye umuntu uyu n'uyu nguyu uzakora ibi nibi nibi none wa muntu akinjira muri ya company azi ibyo azakora n'ibyo azahembwa so rero gye numva yuko ibyiza byakagombye kuganirwaho hakiri kare none buri muntu akamenya icyaje gukora yewe byana bitanashoboka na wawundi akazajya ajyamo ariko buri muntu akaba afite inshingano ze ntihagira n'ikitagendeka neza buri muntu azajya ibazwa avuga ati se ibingibi utabikoze none akamubwira ati rero uyu munsi ndabona ko bitameze neza ndashaka kumfasha none se Grant reka mvuge kuri side yanjye umukanya ndahita mvuga ikibazo turi kwibaza muri ese nibyo none se reka tuvuge mu byerekeye wenda tuvuge uvuye mu rugo urugero wagiye ugiye mu kazi ugize gutya hari ukuntu wenda tuvuga akazi ukora ushobora gura na tip cyangwa se ushobora no gura n'amafaranga navuga ngo atunguranye yego uhise uyafata kubera ko uzi ibintu byose bikenerwa mu rugo tuvuge wewe ndi byawe ntibirageze igihe ariko uzi ko uzi neza ko wenda ibyo madamu afite mu nshingano ze cyangwa se umugabo afite mu nshingano ze harimo kimwe kabisa kiba kiri kinini kishobora kumuderanja ukagikora utabimubwiye ukagifata amafaranga ukatikishyura ukagaruka azamubwira ati iki nakishyuye ntabwo ari bibi rwose ibyo ni byiza cyane urumva n'ibyo nakubwiraga yuko hari igihe umuntu aba yariyemeza inshingano ariko none akavuga ati ngewe mu byo ndabizi ko uyu mwaka wenda uyu munsi bitameze neza cyangwa se nshaka no kumutungura reka mukorere iki kintu nta muntu bitashimisha ariko se uzagikora inshuro zingahe ngewe side ndiho mba numva ntabwo wenda tuvuge kubera ko wiyemeje ngo nacyo reka ugishyire mu nshingano zawe urumva ntabwo ucyambuye uwo muntu ariko ugiye no kwiyemeza ukavuga uti wenda nta kibazo nzajya ngufasha ukabishyira mu bintu mwumvikanaho urumva hari igihe kigera ugasanga wowe wicaye nawe uvuga uti wenda buriya nawe azabishobora wenda afite opportunity ukicara uzi ko ari uko bimeze kandi wenda ntabyo ashoboye kuko abagabo dufite ukuntu twicara twihagazeho urumva mbabarire nyinjize muri nibyo ese nibyo umuntu uri murandya cyane ese nibyo uyu munsi ari nacyo kibazo turi buganire n'abadukurikiye ese nibyo uyu munsi turavuga ngo ese icyo umugore akoze cyari inshingano z'umugabo kiba ari igisebo kuri we icyo umugore akoze cyari inshingano z'umugabo kiba ari igisebo kuri we ubwo ni ukuvuga ngo yaba kuri ku mugabo kuko umugore ashobora kwita afata inshingano zose zo mu rugo urumva akabyuka eba nabonye hari ukuntu azabona opportunity hari ukuntu abona ari kwiyubaka ari iki agahita avuga ati ngewe reka rero nkubwire n'inzu ngeze nyinshi abo badamu barebe ko ntababona muri coaching ibyo mbona yose mu byo amaze kugira n'ubwo naragera experience wenda abo badamu barahari ahubwo ikibazo ahantu kiri kubera ko urumva tuvuga ushobora kuba ufite nk'umudamu uzi amafaranga yinjiza sibyo wubizi neza uzi ko umudamu wawe yinjiza miliyoni sibyo noneho ukaba uzi ko mubaho mubara imibare yose mwayibaze bigahwaniramo noneho madamu yakubwira ati nabonye ibiceri rero inzu nayishyuye ugahita uvuga utu yagiye tu kandi wenda ntumubajije utyo aho ngaho ntabwo ibyo ngibyo nabyanze nubwo ibyo wavuze ngo gufata inshingano z'umugabo zose niyo mpamvu nanjye nakubajije abaje icyo hacu bari hehe impamvu nanjye nazanye iyi topiki cyangwa se impamvu turi kuri iyi topiki ni uko hari umugabo si ibyo n'umugore uyu munsi bashwana bapfuye ko umugore ari gukora ibintu byose umugore afite akazi si ibyo akora muri banki urumva bagenda bamuzamura mu myanya tutitaye uburyo azamukamo ni mu kazi nyine si ibyo noneho uko agenda azamuka mu myanya wa mugabo wakoraga ibi ngibi agenda amubwira ati iki cyihorere nzajya ngikora none umugabo yabanje kujya azunguruka mu kabari kwa kundi usangira n'abantu akamubwira ati ya madamu wanjye yabikoze kandi akamubwira ati gusa uri umugabo nyabaki madamu wawe byuka akakubwira ngo nishyuye inzu batangira kumushyushya noneho nawe atangira kumutesa mbese niyo bagiranye ikibazo byandi nibyo bigaruka gusa ku buryo umudamu aravuga ati se ngewe none se mwihorere noneho ni mwihorera nkayishyiraho icyo navuga wenda ntabwo tuzi aho byahereye ariko iyo ngiyo ni trigger so reka wenda dutangire mu kiganiro neza kugira ngo abantu bumve ukuntu ibintu biba bihagaze buri muntu wese niyo nakubwiraga arisanga aho ari so Didier wari uzi yuko buriya iyo ufite amafaranga ni urugero ushobora no kwirirwa utariye kandi ntiwumve inzara ariko iyo utayafite gutangira saa kumi za mu gitondo niyo uriye ntuhaga
ariko great ni nayo wanyuma mu rugo iyo barangije inama ugenda ugatoragura twa tunyobwa tuba twaguye twa tuntu twose so ibintu byose urumva yuko niwe babiharira ariko wa wundi uzikariwe ufite amafaranga niwe babaza ikibazo cya nyuma cyo gufata icyemezo bishatse kuvuga ngo wenda bagaye impamvu babyanga se nuko bashobora guhinduka baranzireke urumva naragenda yisanga so now waruzi ko buriya amafaranga ku mugabo n'amafaranga ku mudamu mu buryo bw'imitekerereze babona mu buryo butandukanye yego ku mugabo amafaranga bivuze iki bivuze ingufu rikavuga mu gihe kiri imbere yego niyo mpamvu uyu ubonye amafaranga urabanza karakavuga ati okay uyu munsi hari sekirite mu rugo madamu n'abana bashobora kuba ejo tuzasohoka tuzakora ukuntu nuku none ukarakavuga ati aya mafaranga n'inshingano ngiye ngomba gukora tuvuge n'urugero karakavuga ati se mu myaka ibiri itatu iri imbere nzamaze kugera kuki ahantu hose ku isi umugabo niko atekereza ku mafaranga hose hatavuzemo ko adashobora kuza undi utekereza ukundi ariko iyo ugiye gukora muri statistike cyangwa se mu igenamigambi no ibarurishamibare yes thank you ni ukuvuga ngo buri mugabo wari wese arera akavuga ati jyewe nabonye amafaranga ndumva ameze neza nayanzana nta nubwo wongera kuyumva urabyumva ariko iyo utayafite iraguhera saa kumi now umukobwa cyangwa madame ye y'abanyamafaranga we abonamo ibyishimo urukundo urumva niko abenshi bameze niyo mpamvu akubwira ati Didier ndabona uyu munsi twabonye amafaranga urumva reka mpite mwishyurira renti ndabona uyu munsi byageze gutya izi ntebe zirashaje tuzihindura bitavuze ko n'abandi bashobora gutegereza bavuga ati twe turashaka gufungura business ariko ntago uwo mubare ari mwinshi benshi uko bagiye bakora ubushakashatsi babona yuko bo bayabonamo ibyishimo niyo mpamvu ujya kubona ukabona ugataha ukabona mu nzu hahindutse ukabona amasahani cyangwa se ya makanya cyangwa ya masafuriya yarashaje we anabona ko yanakubutsa bavuga ati ndashaka andi mashya gitaguramo ibyo byose so urumva we mu buryo bw'amafaranga biratandukanye kandi uzabirebe koko uzarebe madamu wawe n'urugero ntago ngiye muzi uko bitekereza ku mafaranga cyangwa uzarebe n'abandi badamu urebe nawe ukuntu biba bimeze iyo akubwiye ati ndashaka ko tugura intebe nshya ndashaka ko tujya muri trip ahantu urareba ukavuga ati ariko uzi ko hari ahantu twagomba kuzagura ikibanza cyangwa twagomba kuzakora iki ngiki cyangwa se uwo utekereza iyo mishinga minerivare imyaka itanu umwana azahindura ishuri ajya ahantu we icyabatekereza n'ako kanya bikarangira ibindi uzabimubaza ubutaha mutabimubaza mwahageze so abo bantu rero baratandukanye now hari abagabo cyangwa se abasore nabo babona cya kindi bavugaga cy'uko amafaranga we iyo atayafite abona ko ari ikibazo agashaka gukandamiza wa wundi urimo kumufasha so abo bagabo nabo barahari ariko abo ngabo ntabwo bundi baba baragize inshingano hakiri kare we aba yumva ko either yakuze abona papa we abikora mu rugo agakandagamiza mama nakavuga ati nanjye niko bizagenda so nk'uwo mugabo rero wavugaga abafasha nawe niko byari bimeze buriya noneho agahora n'abandi bagabo nabo bashobora gukandamiza abadamu wabo bakavuga ati we nta jambo ufite so nawe reka noneho ngaruke ku badamu rero buriya abagabo benshi nyabagabo ntago batinya umudamu ufite amafaranga ahubwo batinya icyaba cyo yego buriya ngo amafaranga iyo uyafite akwereka n'uri we niyo utayafite akugira hambu yego
ibyo ni igihumbi cy'ijana. Iyo udafite amafaranga uratuza. Usanga umeze nk'uwarwaye malariya. Umeze neza ibintu byose, ni ndiyo mwana, yes madamu, yes monsieur, thank you very much. Ariko iyo bamaze kuyabona, ya kamera yari irazamuka. So hari abadamu rero cyangwa abakobwa benshi rero bakuriye mu bukene. Yego. Batigize bahabwa kamera. None akabona ya amafaranga. Then akaba yaranakuze abona papa we n'abakandamiza mama we. Akavuga ati nanjye za ngufu ninzibona. Nanjye umugabo ntazankira. Ntazankira. Niyo mpamvu hari abantu benshi ubona b'abadamu bafite amafaranga ku buryo adashobora kureka umugabo ngo agire ijambo. Yego. So niyo hande rero hazamo ikintu cya submission. Umuntu ufite amafaranga ubundi. Niwe ufite ijambo, niwe ukontorora umunsi. Uyu munsi uraryiki? None icyo nakubwiraga rero, wa mugabo w'icyiza cye nuko amafaranga we arayumva, ni ugufasha, ni uguteza imbere, ni protection y'umuryango we. Biri natural, bimuzamo, bimurimo. Ntago ari ibintu muri kano kanya D4D ushobora kubona amafaranga muri kano kanya ukavuga ati aya mafaranga aho kujya njye kuyanywera ndayajyana mu rugo. Yego. Ikindi nakubwira buriya, biroroshye kugira ngo ujye kubona umukobwa w'umukene umushyire mu rugo kandi ufite amafaranga. Ariko ku mukobwa ufite amafaranga biragoye kugira ngo ajye gufata umugabo w'umukene amushyire mu rugo. Amushyire mu rugo, urumva ukuntu bigoye. So niyo mpamvu nakubwiraga ko ku mugabo we biroroshye, afite amafaranga menshi, biroroshye kugira ngo ajye gufasha umuryango. Niyo yaba afite ya kamere ariko aremera agashyira ku muryango. As long as wa mudamu cyangwa se wa mukobwa bateretana yamweretse kamera nziza, agatuza, agasubmitinga. Ariko noneho wa mudamu kubera ko we muri kamera ye akunda guhabwa, ni nayo mpamvu buri gihe niyo yaba afite anniversaire arayikwibutsa mbere y'amezi abiri cyangwa umwaka, tuzajya nahana, ariko wowe anniversaire yawe ntago azayibuka. Wanamusaba akamubwira ati mama faranga njye kugurira gift mu yawe. Ugize Imana akayibuka. So niyo mpamvu nakubwiraga ko bo bakunda guhabwa, niko bateye. None se Grant, reka noneho tugaruke ku n'ubundi topic ivuga ngo ahisi igeze. Sibyo? Uyu munsi abagore benshi nibo bafite amafaranga. Okay. Sibyo? Noneho abagore benshi ni nabo noneho binjiye mu bintu byo gushaka amafaranga. Ntabwo tuvuze ko bose babyinjiyemo kimwe, ariko bari mu ma business, ntabwo ari kimwe bya kera wicaraga mu rugo ugateka ukagira gute, bari muri business, barinjiza amafaranga ashobora kwagura business kabisa, ukabibona ko business nta n'ikintu uramubwira business yaguze. Tugeze ahantu umugore ashobora no kugura umugabo imodoka. Yego. Sibyo? Atabyanjye kuvuga ngo ngiye umugabo arampa imodoka. Urumva? None se umugore agufashe wowe, tuvuge nimba wowe winjiza miliyoni, umugore yinjiza ebyiri, yego, akagukura ku nshingano, ntacyo bigutwaye, bihinduka igisebo gute? Nubwo waba warakuze wenda ishami rikavunika, urumva? Kuki wumva ko kuko ikibazo ahantu kiri muri iyi topic yacu, ikibazo ahantu kiri nuko nta nubwo umugabo umugore ntiyamusuzuguye. Wenda nguvuge ngo kwa kundi umugore umubwira uti ikintu cyo gukora, ukabona wenda hari ukuntu nyine ifaranga ryamwinfluenshije, mbese yanagukubita n'urushyi urebye nabi, urumva? We ntabwo byamwinfluenshije gusa kubera ko avuga ngo ibyari inshingano zanjye, we yaragiye arabifata, none agenda afata kimwe kimwe, abyita ko ari kumukura ku nshingano. Reka urumva Didier, buri umudamu azagukura ku nshingano abona ko byakunaniye. Yego, byananiraga. So ikindi cya gatatu narengiye kuvuga rero, ni umudamu kuba afite umugabo w'umunebwe cyangwa umusore w'umunebwe udafite icyo akora, niho hahandi none azagenda agahita afata za nshingano zawe. Akavuga ati wenda se hari ukuntu mba mbona yishyura ijisho ryatukuye, urumva? Ntagihe narimo kugeraho ntacyo byose, so agahita azifata. So buri muntu yisangemo rero, ni ukuvuga ngo hari ukugira amahirwe ukabona umudamu wakuze mu muryango uzi gushaka amafaranga cyangwa se gukora inshingano hakiri kare, kuko buri muntu uwo ari we wese ubundi yakagombye gukora inshingano ku giti cye. Yaba ari umudamu, yaba ari umugabo, buri muntu akamenya kwishakira amafaranga, buri muntu akamenya guteka, buri muntu akamenya kurera, buri muntu akamenya ibya bintu byose nyine buri muntu wese akeneye. Then noneho uriya muntu yakuze akajya no guhura n'uri nawe bahuje za nshingano bazishaka, ntabwo hazaba ikibazo. Ariko ikibazo noneho gihari ni iki ngiki?
dufite abadamu batakuriye mu mafaranga cyangwa abakobwa batakuriye mu mafaranga ni benshi urabizi ko turi mu bihugu biri mu bukene yego ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe so bivuze yuko nyine abantu benshi ni abakene noneho tukagira n'abasore nabo batigeze bahabwa inshingano hakiri kare nabo babanebwe babandi barongorwa uko byemeza ukora koko so urumva rero ibyiza ni uku nguku ahantu ngiye nakumva yuko byashoboka ni mu gihe bari abantu bose bakoranye inshingano kandi bose ari abakozi aho ngaho bizashoboka wenda akagira hano atsikira mu gakira atsikira undi agahita amufata undi akavuga ati ariko ejo nzabyuka njye gukora ibi n'ibi n'ibi aho ngaho birashoboka ariko mu gihe urimo kuvuga ngo isi irimo iravuduka twebwe tukiri hahandi muri 50 bari bamaze kugera mu 120 kugira ngo tuzafate bizagora niyo mpamvu ugiye nabwo abwiye umuntu wore nose no nanga tangira bw'inshingano nk'umugabo wubakiye ku buryo umushinga wawe utazaza wagufashije ariko gureyi nibaza kugufasha uzavuga ati murakoze cyane ariko ejo nzagerageza icyo nkora mbere yuko dufungura umurongo kugira ngo dukurikirane nabo baduhe ibitekerezo byabo sibyo jyewe ndashaka kubaza kubera iki biri guhinduka igisebo kuki numva nasebye kuba madamu yanyishyuriye inzu none niyo mpamvu nakubwiraga nyine navuze kuri ba bantu ba mbere urumva bumva ko ari igisebo kubera ko batigeze bahabwa inshingano urabyumva then agatinya yuko wa mudamu nawe ari burangize mubwira ati ari burangize mubwira ati cyari azanamuhabwana no mwizina rya uri bamwita urajya se wabiguze bamwita nura ko akwita DVD ejo ni bazakwita bya n'ikinyarwanda cyangwa akwita yari n'igicyugirira urumva iyo udafite amafaranga uri ntazi iyo abadamu byasubiwemo kwita amazina yawe wari mwindangamuntu kandi nabo ni abantu urumva so ni ukuvuga iki rero hakagombye kuba harimo balance ntabwo mvuze yuko umuntu wari wese udafite amafaranga atakagombye gushaka ariko nanone ubimenye ikigukurikiyeho niba ugiye gushaka umuntu udafite karakteri umenye yuko ntagaza abikora rimwe cyangwa kabiri atabanje kukwibuza ahubwira atari kurabizi njyewe ufite ijambo cyangwa se wenda akabikora igihe runaka yatagera kumucanga agahita avuga ati imyaka yose ngo utunze ubundi wowe nutangira gutaha saa kumi za mu gitondo nta n'ikintu wasize nta mugati kandi urimo uraprinting abana nko printing impapuro azakubwira atari kurabizi by the way nijye gutunze so uranduye icara hano hasi uranduye ntukandushye mba nakwihanganiye bishoboka Love and Life with DVD and Coach Grant. Okay, noneho mbere yuko dufungura umurongo na nyuma y'indirimbo, reka tubanze tubasigira ikibazo, sibyo ikibazo twibajije uyu munsi, icyo umugore akoze cyari inshingano z'umugabo. Kiba ari igisebo kuri we. Bantu mudukurikiye mutubabarire, Grant amaze kunyumvisha ukuntu nubwo wabikora ubundi ntabwo ari inshingano z'umugore kuba atunga umugabo reka mbyite gutyo umugabo yagakwiye kuba yubakitse yahereye mu mizi akubaka institutions ze akamera ukuntu hanyuma umugore yaza akajya akamutunga wenda rimwe kera kabaye bakaba babyumvikanaho akamufasha ariko atari ibintu byo kuvuga ngo yafashe inshingano ze umugabo yicaye aho umva muri kamere y'abadamu ntabwo bagomba gutunga umugabo batunga abana bawe bakabahereza ubumenyi bakabahereza urukundo ibintu byo kuvuga ngo agiye kugutunga umwana wajya no kugutunga nawe nk'umwana ntabwo biba birimo izo nshingano ziba zireze kandi urakubwira ati inda ni iyawe yirere heka umwana dore ngiye gushaka andi mafaranga uzabishobora se 98 ibice 7 isi WFM kiganiro Love and Life nk'uko mumaze kubimenyera mugezweho nanjye D4D ndetse na Coach Grant mwabyumvishe ibyo turi kuganiraho nizera neza ko mwumvishe ikibazo turi kwibazaho ikibazo kirakira kiti ese ibyo umugore akoze byari inshingano z'umugabo biba ari igisebo kuri we biba ari igisebo kuri uwo mugabo umurongo wa telefone urafunguye reka twakire umuntu wa mbere isi wefe malo halo wimiriwe neza witwa bande muherereye he yego Shadrack Ikinyarwanda mbakore kuri 5 kuri 5 ewe kabisa uri wa Love and Life i Burundi mu Burundi bwose Oya wenda nta gucekanwa na live bwose niko bimeze tubwire rero uko wabyumvishe kuri topic turi kuganira uyu munsi ah ra topic ifa nonde shikazora nta cyo
Paul Kagame yarabivuze yaravuze ngo ubufatanye mu rugo ni ubwumvikane sibyo yego wewe ndaryo umugore ashobora kuraba yati umugabo wanjye nta kintu ariho reka mufashe mu mafaranga afite wenda imbe mpaha ngire n'utundize muri mu rugo ariko nyamara wa mugabo nawe akikubita agashya akavuga ati uyu mugore ibyo ari gukora ni byiza nanjye reka ngerageze ariko nanone hakabaho n'abandi bagabo bahita barondogora bagahita bumva ko nyine umugabo umugore bigatuma nyine umugore navuga ati urugo ubu ni njye nduyoboye umugabo wanjye ntakimaze nk'uko Grant ari kubivuga bishobora gutuma hari amafaranga nyine niho hava amategeko yose ashobora gutuma umugore nyine bibirinduka kuko buriya n'ubundi umugore yakurusha amafaranga byanjye bikunda arakuyobora ariko ntacyatuma mudahuza rwose rero ubundi ibyo ngibyo mbifata nk'ubufatanye rwose bukwiye kuba ubufatanye kuruta uko bwaba igisebo urakoze cyane Shadrack i Burundi udusuhurize abantu b'i Burundi umva akantu ushaka umfashe yego halo wiyi ndikukumva halo wiyi ndakumva halo ndakumva Shadrack sinzi ikibazo telefoni yigize ariko arakoze cyane ku gitekerezo cye cyiza we arumva ubufatanye bubaho ariko bitagakwiye kuba byitwa igisebo umurongo urafunguye rero murakomeza mutubwire 0788 2034 93 dufite umuntu kuri telefoni isi wefe malo halo halo wimirwe niremeza ndagise muvugana yego umyanya nduherereye he hano mu Gatenga ndi muturanyi wanyu yake turagushuje muturanyi hanyuma mumusimuka ku kibazo gikomeye imiryango myinshi yego niyo nshingano ngo zivanze umwe yazitwaye se nyuma akaziba n'ibikote adashoboye reba ntange igitekerezo aho ngaho rero yego mbere y'uko ugitanga se urashatse cyangwa uracyari ingaragu ngende ugate tubwire rero uko bimeze nabonye ko nyine umwisi harimo ibyo mwavuze usanga hariho zimwe abantu bikenye cyane batari bashaka niba nabiganirira ukagata noneho babiganira mu gihe cyararenze rubyangiritse urugero rero uyu muryango iyo muri kurambagizanya n'uyu mugiye kubana hajya mutavugaho by'ingenzi icya mbere akenshi bose ntabwo bavuga ngo mu rugo tuzagabana wenda inshingano gutya bamwe barishimanye ariko ni urugo rwashinzwe rukabaho nta akawuntabiriti umugore atazi ngo ngewe niri iki byaba byangiritse ntanabibazwa umugabo atazi ngo niri iki byaba byangiritse ntanabibazwa ku buryo umugabo avuga ngo ni umutwe w'urugo byose kiri ku gahanga ke icyo gihe rero niho tuzamo ikibazo kijyanye na genda ndetse n'inshingano genda halo uri kumvikana yego turi kumva yego genda ikubwira ngo uyu muntu ashobora gukora ibi yose gukora ibi noneho niba tukatubwira ngo uyu muntu akubwira ngo ukora ibi n'ibi ariko iyo mugeze mu rugo rero ibyo byose mwamwabaye umuntu umwe icyo cyaje n'amugishyira ku ruhande icyo umutwe bakaba giteretse ku ruhande mukaba ngo umuryango ni uwacu twebwe babiri uyu muryango wacu ugomba gutera imbere tubigizemo uruhare kugira ngo tuze kuvuga ngo unyuze miliyoni kuvuga mugenzi we ngo wumve nka miliyoni ngo unyuze gireya kuri wowe noneho twihuse inshingano umudamu wazifashe nta gisebo kirimo uretse gatoya uburyo mwafura ni inshingano hari ikigo kubizibanziriza ni ibintu bibiri icya mbere
mushobora kufata icyo kwita ubwuzuzanye nta gisebo byatera umuntu kuba byabaye kubera yuko buri muntu wese avuka yamaze kugira ubwenge yishimiye cyamari abandi icyo kimariye mugenzi wawe rero mu rugo nk'umugore cyangwa umugabo icyo mwise inshingano hari icyo nakoze nkumugoka umuryango wenda utari gukora wowe yego nubwo ko wagishoboye nawe ariko ntanagikoze mbere wangiriye neza wavuriye mu ngata ni ukuvuga ngo wowe rwose umugabo cyangwa se umugore nako umugore turi kuri side cyane y'umugore kubera ko muri iki gihe atari no kuvuga ngo babiganiriyeho umugore ashobora gufata inshingano akazikora bikaba udasebye kuba nta gisebo kirimo mu gihe yabikora bitarabiganiriye igisebo kiravuka urange kivuka wishyuye umutima we yuko hari ibyo wumvaga ugomba gukora wari wariyemeje udashoboye mugenzi wawe abona ko udashoboye akari gukorera umuturanyi urakoze cyane amasaha arimo kutujyana kandi hari abandi bagomba guhamagara icyo gisigaye kivuga kugira ngo tugire n'abandi ubwuzuzanye bugomba kubanziriza byose yego murakoze reka dufate n'indi telefoni imwe ndakwemera cyane ibana nanjye amarangi ahubwo Vinicius nzayisiga Vinicius arakoze umukunzi wacu Vinicius turaza kwakira umuntu umwe hari ikintu ushaka kukubutsa biroroshye ko umugabo ufite amafaranga ashobora kujya gukurura umukobwa w'umukene yego ariko biragoye ko umugore cyangwa umukobwa ufite amafaranga ajya gukunda umutipe w'umukene nawe uhari abo mfiteho ingero nyine abo ngabo ni wa wundi umwe ku ijana ariko reka tuvuge ko en general ariko se byagakwiye ubundi niko siko byagakwiye kuba bigenda kugira ngo dufashanye ko tumaze kubona ko twakubiswe ubundi habayeho umugabo n'umugore ariko muri iki gihe hasigaye harabayeho ibintu byose byarivanze ntabwo ntabwo bikuraho de facto yuko habayeho umugabo n'umugore reka twakire umuntu umwe kuri telefone hanyuma dusoze tubagira inama tujya inama ubwo umuntu umwe naza kuri telefone ariko twakomeza tukaganira Grant gihe rero ikintu mba mbyumvaho n'ubundi topic yacu avuga nkurikije aho isi igeze ngiye mba numva ebana gufata inshingano ubu ngubu mu rugo ahubwo bibaye byiza abakobwa bafite amafaranga abagore bafite amafaranga bitiyongereho ibintu byo gusuzugurana bafata inshingano isi wa FM alo yego umyanki wa mutonyi wanyu yego buriya iyo ugize umuryango ugomba kumenya ko ibyo ukora byose ibitekerezo byose umuryango ari wo wa mbere yego kuko umuryango uruta umugore umuryango uruta umugabo yego ibyo wabara byose kuko ngo umuryango ni wo wa mbere kuko iyo umuryango ukomeje ubeho birasa ko wowe n'uwo mwashakanye utavuze ngo ni uko ndi umugabo cyangwa ko ndi umugore mugira kandi mukajya muganira ku byo mugomba gukora yego inshingano niba nzu zavutse tukakiganiraho wahageze mugenzi wawe wamusohokanye kangahe ariko niba ikibazo kimwe niyo murubatse ko mwabaze niba twubatse mbaye numve ko ushobora ngo utange bifite ngewe ndubatse mfite umugore n'abana babiri nkaba ngira inama abashakanye na Grant nawe arubatse afite umugore n'umwana akaba ari koci w'ubuzima abwira abantu ko yigisha abantu ko bakwiye kuba babaho hanyuma rero ninagize nange bikunze nange muzambwiye twiyungane yego rwose turabo tujya ndi umwarimu ndaza kuvuga nimero uzajya uherezeho nimero yawe tuganire kugira ngo twumve nimba igihe kimwe tuzaganira birambuye sawa akanyuma ariko kubera ko iminota yagiye tubwira akanyuma urasa ku ntego ndabaza ku ntego umuryango uruta besi kari umuryango wishimye buri wese aba yishimye murakoze niko bimeze urakoze cyane muturanyi hanyuma tubwirwa izina witwa munyankindi Auguste urakoze cyane kandi ujye ukomeza gukurikira ikiganiro Love and Life ok mbere y'uko dusoza ikiganiro dore iminota yatugendanye Grant tugira did you know hanyuma uragira inama abantu unababwire
urangiza ushyira akadomo kukuntu bakwiye kuba babaho muri video no yacu uyu munsi turagira tuti gusangira inshingano byakwihutisha iterambere kuruta kwitana ba mwana gusangira inshingano byakwihutisha iterambere kuruta kwitana ba mwana Grant inama yawe kuri topic uyu munsi icyo nabwira abantu rero ni ibi byo tuba tugana hano n'ubuzima kuko iyo tugeze mu rushako cyangwa mu rukundo bure hakora ubuzima ntabwo hakora urukundo yego iyo udafite ubuzima rero burya n'urukundo rwarwapfuye yego ntabwo uzagura imodoka utazifite amafaranga kuzagura kuzashyiramo esansi uzahorira aho ngaho iparitse yego icyo nabwira abantu ni uko buri muntu uwo ari we wese inshingano z'ubuzima zirakureba tangira witeho waba uri umuhungu waba uri umukobwa yaba ari ugukora yaba ari ugushaka amafaranga ntabwo amafaranga yanditseho ngo aya ni ay'umugabo cyangwa n'ay'umugore yego noneho nimugera mu gihe cyo gukundana cyangwa kujya gurushako uzavuga ati ngiye inshingano zanjye ni izi ngizi n'undi ni izi ngizi yego ariko nimugenda mukagenda mwese nta gahunda mufite buri muntu akazajya asanga yishinze undi yishinze undi yakoze ibindi yakoze ibingibi nta gahunda mufite aho ngaho muzajya muhora mu Rwanda yego ni byiza yuko nkuko iyo tugiye mu kazi baduhereza inshingano zacu tugomba gukora ntabwo uzajya kubazwa ibyo CEO akora cyangwa se ibyo director akora uzayibazwa nk'umukozi cyangwa ikindi no mu rugo rero nanone hari umuja avuga ati ngiye ngiye gufata izi nshingano izi ngizi nizo nzashobora umuntu agafata izi ngizi kugira ngo muzahure naho ubundi umwe najya gukora izawe kandi abona ko uri umunebwe udafite n'ubushobozi byo kujya gukora cyangwa umuntu ushobora kuvamo ibibazo social media zawe X DJ Grant Instagram Grant Nobert okay nange ntago ndi buje kure ya Grant cyane ubundi urugo ni nkoko wa kufungura company ugashyiramo uko umugore wawe wenda ari deputy CEO or CEO no kuvuga ngo mwaba mfite icyerekezo mujyamo ni byiza ko nubwo ibyo bibaho nubwo topic tuba twayizanye kubera ko biri kubaho uyu munsi ntago bikwiye kuba byitwa igisebo ahubwo bikwiye kuba byitwa ngo turagana he ese cyagihe wabikoze ngewe birampa inshingano zimeze gute mu byo nagagombye kuba nyakoresha ndongera iki mu yindi muri plan zanjye ziri imbere n'urugo rwanjye nuvuga ngo rero kuzuzanya cyangwa se gufashanya mu rugo ntago bikwiye kuba ari igisebo ahubwo bikwiye kuba ari ibintu biganirwaho hanyuma mukagira plan ku buryo uramutse ukoze iki ngiki ya yandi yari kuza kugikora akora ikindi n'ubundi kiri mu nshingano z'urugo rero icyo nagiramo abantu inama nuko cyane cyane ni ukuganira mu rugo ku byerekeye amafaranga nta guhishanya nubwo waba umuntu yaguhaye hari ukuntu uhura n'umuntu akakubwira ati reka ngure ka fanta kuguha 20 mili ushobora kureba ikintu mu rugo ariko ni byiza ko umugore wawe cyangwa umugabo wawe nukigura umubwira uti wenda nahuye n'umuntu ampa 20 mili ukaba wakiguze akaba azi neza ko nta kibazo gihari rero ni byiza kuganira ni na byiza guplaninga muri plani zose mwaganiriyeho ntabwo ari umugabo cyangwa umugore ukwiye kuzikora gusa ukwiye kubibona ukavuga uti plan reka nshyiremo kugira ngo irangire vuba rero na ikiganiro Love and Life kigaruka buri wa mbere kuva saa yine kugeza saa tanu ndetse no kuwa gatandatu kuva saa mbiri n'igice kugeza saa yine ni ikiganiro tumaze kubona ko mukunze muri benshi ariko kandi twifuza ko abakunzi biyongera waracyumvishe ubwire n'abandi kujya aracyumva kugira ngo dukomeze guhugurana rero mu gihe utakurikiye ikiganiro hari social media zacu nk'uko Grant amaze kuvuga ize izanjye ni didimuke akarongo ko hasi D4D kuri Instagram hanyuma kuri Facebook DDMK hanyuma kuri Twitter cyangwa se X ni DDMK aho se wambona cyangwa se ukaba wanyandikira kuri nimero yanjye WhatsApp kugira ngo ndebe ibitekerezo cyangwa se turebe icyo twaganiraho cyangwa se turebe nimba nawe waba umutumirwa kuri 0733856686 iyo ni nimero ya WhatsApp ushobora kunyandikiraho hanyuma tukaba twavugana 0733856686 hanyuma social media za Isibo kuri Facebook ni Isibo TV hanyuma kuri X cyangwa Twitter ni Isibo TV official hanyuma kuri Instagram Isibo TV radio hanyuma YouTube ni Isibo TV and radio official aho ngaho ushobora kubona ibiganiro byose byagucitse ibyo utumvishe byerekeranye na Van Life wabibona biriho rwose ukabyumva hanyuma ushobora kwamamaza muri ikiganiro cyacu wagahamagara kuri 0785255571 0785255571 reka rero mbashimire Grant wakoze cyane always okay hanyuma nshimira abanyarwanda mwari mudukurikiye nshimira na ekipi tekinike yadufashije chopa yakoze cyane hanyuma nshimira na bagenzi bacu babanjije mu kiganiro iBoom hariwe Buryohe ndetse na DJ OG batwinjije mu kiganiro cyacu bakoze cyane hanyuma nshimira abakunzi bose ba Isibo mbabwira ko ikiganiro cyacu Love and Life nakagaruka buri wa mbere kuva saa yine kugeza saa tanu ndetse no kuwa gatandatu kuva saa mbiri n'igice kugeza saa yine murakoze mugire umugoroba mwiza cyao tuzasubire
kuwa gatandatu.